Mugani gwa Nsabe, murabona ibya Maka ndetse na Navi, murabona bizarangira ute byo gukomeza kwirukanka ku mukobwa umwe? So guys, nongeye kuguha ikaze hano kuri Venke Impa. Niba warakoze subscribe, ndagushimira. Nawe utarakora subscribe, ndagushishikaza kugira ngo ube wakora subscribe, tugendane mu zindi benefits zose za filime yacu My Heart. Guys, ese mubona Peri atarabaye ikibazo? Peri nawe yabaye ikibazo kuri Navi no kuri Maka. Ese Nsabi we kafitanye umugambi mubi we na Peri wo kuba babesha ngo umwana we baramubuze, ese bizarangirira he? Ese murabona Maka naza kumenya neza ko bamubeshe kandi umwana ahari, azabifata ute? Ese Nsabi we urukosha Peri ngo babe bapanga ikinyoma cyo kuba babeshya, murabona Nsabi we azafatwa ute? Guys, ndagusaba kugira ngo ube wakora subscribe ndetse ube wagira inama Nsabi. Niba uri umukunzi wa filime yacu My Heart, ndagushimira, kandi niba warakoze subscribe hano kuri Venke Empire, wahisemo neza. Guys, ese mubona Nsabi adashaka guteranya imiryango? Ese Navi we ukomeza kwirukanka ku mukobwa utamukunda ngo ni uko yamubyariye umwana, mubona Navi we atari mu buyobe? Guys, ubwo Navi we wamugira ihe nama? Ese Maka we kubona bamupangiye ikinyoma cyo kumubesha ngo umwana yarapfuye kandi tuzi neza ko umwana hari bamufite, ese Maka umunsi azasanga bamufite bazamubwira iki? Guys, ndagusaba kugira ngo ntuzabure kuri episode iyo ari yo yose ya filime yacu My Heart. Ke murabizi ko tubakunda cyane, niyo mpamvu tuba turi hano ngo tubageze ibikorwa byose bya filime yacu My Heart. Kandi niba uri umukunzi wa Killaman Empire ndetse ukaba uri umukunzi wa filime yacu My Heart ndetse ukaba warakoze subscribe hano kuri Venke Empire, wahisemo neza, uri umuntu w'intwari kandi ndagushimira. Guys, ese mubona Navi atari mu buyobe? Twigarukiye hano kwa Kasha, se mubona Kasha we adashaka kuba ikibazo mu muryango? Turabizi ko Kasha ubu ngubu ari guhigwa, ndetse Kasha turabizi ko ubu ngubu ari mu marira mabi Kasha. Guys, ndagusaba kugira ngo ntuzabure kuri episode iyo ari yo yose ya filime yacu My Heart, kandi ndagushimira niba warakoze subscribe, wahisemo neza. Murabizi ko iyi niyo channel yonyine ikugeza utubayende sense tw'ubwenge. Guys, ese ko mubona ko Devu yiyahuriyeho umuriro, Devu we azabyifata ute? Devu murabona atagiye gushya ari kureba? Ese Devu murabona afashe ikinyoma cya Keri baragifatanyije? Devu murabona ibyo akoze ari byo? So guys, ndagusaba kugira ngo ube watanga igitekerezo hasi aho ukuntu ubona filime yacu My Heart. Ese kubona Chris nawe yakamejeje, kubona Chris ukuntu akunda Keri bya danger, ese murabona Devu azabasha hariya kuhacika amahoro? Devu ubu tuvugana nawe ahise yinjira mu gakino katazi, kandi turabizi ko bari abahungu batatu nta mikino bagira, Chris ndetse na Yannick ndetse na Kasha, nta byo gukina. Guys, ndagusaba kugira ngo ube wakora subscribe hano kuri Venke Empire kugira ngo nawe ube wabasha kuba umunyamuryango wuzuye ya filime yacu My Heart. Kandi murabizi ko tubakunda, niyo mpamvu tuba turi hano ngo tubageze ibikorwa byose bya filime yacu My Heart. Guys, ndagusaba kugira ngo ube umunyamuryango wuzuye, kandi murabizi ko tubakunda cyane. Murabizi ko nta n'umunsi n'umwe muzigera mubura filime yacu My Heart ndetse filime yanyu, filime yacu My Heart. Nta nubwo ariko tuba twayikinnye ngo tuyirebere usibye mwebwe, kandi ndagushimira. Ntuzabure no kuri episode iyo ari yo yose ndetse no kuri behind the scenes iyo ari yo yose. Ndabakunda.